yesereka nezere kumeze neza wowe ukurikira ibiganiro bya Hot 250 TV yacu yizewe aho uri mu Mondays je zitandukanye z'igihugu abari burasirazuba baba badukurikiye n'abari burengerazuba mu majyepfo ndetse n'amajyaruguru nawe hudukurikira uri mu mujyi wa Kigali by'umwihariko namwe mudukurikira muri hanze y'igihugu diaspora mwasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda ndabasuhuje amahoro y'Imana habane namwe Njye waguteguriye iki kiganiro ngiye kukigezaho nitwa Emmanuel Niringi umukiza nk'uko musanzwe mumaze kubimenyera mu biganiro by'ubuzima ndetse n'amakuru ngenda mbagezaho agiye atandukanye abagezweho ariko no gutindiye ndagira ngo uyu munsi turebe kuri ibi binini higitsina gore gikoresha nyuma yo gukora imibonano mpuza bitsina bagira ngo badasama ibi binini bikoreshwa bite bikorwa bite niki kiba muri ibi binini gishobora kuguteza ibyago wowe ukurikiye iki kiganiro cyangwa se wowe wegeze gukoresha ibi binini n'izihe nshuro wakagombye kubikoresha cyangwa se wakagombye kubireka byose urabimenya muri iki kiganiro icyo usabwa nakindi no gukora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana mu biganiro byacu bya buri munsi nuko natangiye mbikubwira rero tugiye kureba ibyago cyangwa se ingaruka ku bakoga bakunda gufata imiti cyangwa se ibi binini byica intanga nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina bagore cyangwa bakoga bakunda gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye akenshi usanga biyambaza ibi binini byica intanga kugira ngo batabasha gutwara inda ibi binini binazwi nka morning after pills bigizwe n'amoko atandukanye bikaba bikoreshwa byibura bitarenze amasaha 72 umuntu akoze imibonano mpuzabitsina abakora mu bijyanye n'imiti basobanura ko bishobora guhindura ukwezi k'umukobwa itariki yo kujya mu mihango ikaba yakegira imbere cyangwa se ikajya inyuma mwibutsa yuko mu biganiro byabanje aha kuri Hot 250 TV twaguteguriye ikiganiro kijyanye n'uburumbuke aho twakubwiye igihe ugomba gukora imibonano mpuzabitsina n'igihe utagomba gukora imibonano mpuzabitsina niba udashaka gusama hari igihe ugomba gukora imibonano mpuzabitsina utiri gukoresha iyi miti cyangwa se n'igihe utagomba kubikora urajya mu biganiro byabanje urebe icyo kiganiro kirahari rwose kizagufasha nacyo ubwacyo utiri gukoresha iyi miti ngo yakangiriza n'ubuzima bwawe nagutindiye rero nk'uko natangiye mbikubwira turi kuvuga kuri ibi binini ikindi nakubwira nuko kuba ari munsi y'imyaka y'ubukure Ibi binini bishobora kwangiza imisemburo yawe cyane rwose hahandi ashobora no kubatasa. Bene ibi binini usanga bihuriye ku bushobozi bwo gutuma inanga zicika intege cyangwa se zireka kugenda bikaba byabuza inanga kwinjira aho zikurira muri nyababyeyi. Mu buryo busanzwe mu gihe cy'iminsi 3 inanga iba yamaze kwinjira muri nyababyeyi. Icyo gihe rero ibi binini nacyo byaba bigifashije umuntu wabinyoye. Nkuko narimaze kubikubwira byose mu kiganiro cyabanje narabiguteguriye ugende umenye iminsi wowe ubwawe wakagombye kwibarira ukavuga ngo uyu munsi ndi mu burumbuke nshobora gusama ejo ndi nzamara iminsi byose narabiguteguriye naga ari ngombwa ko mbivanga n'iki kiganiro kindi ndi kukugezaho byose narabiguteguriye uzabibona muri icyo kiganiro iminsi yusabwa cyangwa se uko wakibarira wowe niba ukwezi kwawe guhindagurika nabwo ukamenya niba kuzahinduka cyangwa se kutazahinduka kuko byose nabikubwiyeho icyo nakubwira cyo nuko bimwe muri ibi binini biboneka muri za farumasi zitandukanye harimo ibyitwa Renovel cyangwa se Elaone abigitsina gore bakunze kwifashisha nyuma gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye imbuga nka healthfriend.com cyangwa se hlpharma.com zihuriza ku kuba nubwo bizwi ko biriya binini birinda gusama hari ibibazo rusange uwo bikoresheje ashobora guhura nabyo nko gucika intege kugira iseseme ishobora gutera kuruka isereri kuribwa mu nda n'ibindi ahangaha uwafashe ibi binini rwose nawe ubwe ashobora gutangira gutekereza ko yasamye kuko abeshi iyo yumvise atangiye kugira isereri kuruka gucika intege amazi iminsi mike hakoze imibonano mpuzabitsina atangira gutekereza ko yasamye kandi hatari ko biri ahubwo ari kubera bya binini yafashe kandi nawe ubwe kubera ko atabyizeye yarabibwiwe na mugenzi we nabanjije no kubikoraho ubushakashatsi ngamenye ibyo binini bikoze bite bikoreshwa bite nibyo bituma akomeza kwikeka ariko buriya ibi binini nanubwo ari nabyo Hejuru y'ibi ariko inzobere zivuga ko ibi binini iyo bikoreshejwe inshuro nyinshi ubikoresha ashobora kwisanga afite ikibazo muri nyababyeyi ku buryo kubyara kuri we ashobora kuzaza byiyumva nk'inzozi akabyumva abandi babivuga cyangwa se akumva ngo hari runaka yabyaye ariko we atabitegereje kubera iki kubera ko yakunze gukoresha bya binini ibi ngibi
twakunze kwita nka morning after pills cyangwa se ibi binini bifasha kudasama igihe umukobwa yakoze imibonano idakingiye. Icyo nshatse kuvuga rero nta kindi nuko aba yarakuyemo inda nyinshi agenda akoresha biriya kugenda akoresha biriya binini niyageze igihe cyo kumva yashaka kubyara nago yabigishoboka ababyumva nk'inzozi. Urugero naguha nka Elawani kandi bivugwa ko itizeye ijana ku ijana kuko nk'iyo ubifashe mbere y'amasaha make ukoze imibonano mpuzabitsina amahirwe yo gusama n'ubundi abagera kuri 86% ku ijana. Urumva ko ibyo binini nta kintu bigabanya nta n'icyo byongera niba wakoze imibonano mpuzabitsina idakingiwe wananiwe kwirinda kandi ukaba uri mu gihe cyo gusama ibi binini bya Elawani ntacyo byagufasha. Ntacyo byagufasha rwose kuko 86% ku ijana. Urumva ikintu ushobora kugufasha 24 ku ijana niko gashobora kuba kakurinda kuba wasama. Urumva ko ari gake. Icyo ubusabwa rero ni uko ubwawe wirinda mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se ukabanza ukamenya niba uri mu gihe cyo kuba wasama. Utiriwe wizera ibi binini ko biri buze kugufasha kuko 14 ntabwo katuba wizera ibi binini. Ikindi kandi nakubwira ugomba kumenya kuri ibi binini ni uko bihindura igihe umukobwa yageraga mu mihango ku buryo ishobora kuza mbere nk'uko natangiye mbikubwira cyangwa se igatinda kandi igatinda cyane bikarengera ugereranyije n'igihe umukobwa yari asanzwe yigiramo. Ikindi kandi umukobwa rusanzwe afite ukwezi kudahindagurika bikabishobora gutuma kujya mu mihango guhindagurika ugasanga bitangiye kumugora kubara noneho ubutaha akaba yanakora imibonano mpuzabitsina hazi neza ko atari mu gihe cyo gusama ariko agahita asama kubera iki kubera ko yakoresheje ibi binini ari ibyo kumwangiriza kenshi nta n'ikindi kintu biri bumufashe mu mubiri wiwe. Izindi ngaruka nk'uko ziriya mbuga zagiye zibivugaho harimo nko kuva cyane mu gihe umugore cyangwa se umukobwa ari mu mihango ndetse n'igihe yayimaragamo kikaba gishobora kwiyongera. Urumva ko icyo ubisabwa ahangaha ni ukwirinda iyi miti ukagerageza kwibarira cyangwa se ugakoresha ubundi buryo bwizewe nko kubakoresha agakingirizo ukikingira mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina ugakora imibonano mpuzabitsina inyuze mu mucyo ikingiye. Niba utari gukora imibonano mpuzabitsina wumva ushaka kubyara cyangwa se wumva ushaka gusama icyo usabwa nta kindi. Nta kindi ni ugukurikiza amabwiriza uhabwa n'abashinzwe ubuzima cyangwa se n'abajyanama b'ubuzima ba muganga ndetse n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi utiriwe ujya gukoresha iyi miti nawe ubwawe urumva ko atari myiza. Niyo mpamvu usanga muri iyi minsi abantu benshi bavuga ngo abantu ntago nashaka umukobwa wagiye muri onapo cyangwa se waboneje urubyaro kubera iki yaboneje atarabyara bigenda bimugiraho ingaruka nyinshi zo kuba yazabona urubyaro cyangwa se yabyara. Ashobora kutabura urubyaro ariko bikazatinda nk'uko twanabibabwiye mu biganiro byabanje twababwiye ukuri kuri iriya miti yo kuboneza urubyaro bavuga ko ishobora kubitera ubugumba nabyo muri iki kiganiro. Mu biganiro byabanje twarabibabwiye kuri Hot 250 TV yacu yizewe icyo usabwa ni ukujyaho ukabireba. Yes, reka ngushimire wowe twabanye muri iki kiganiro nitwa Emmanuel Niringiye Umukiza. Kora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana no mu bindi biganiro.